numvira rero mbabwira gakuru agakuru kuko nabagore bagira amagambo basaba ngo abagore tugira amagambo na kibazo uri umugore se mwumva uko nakanwa k'abagore kabananiye rwose umu pasteri baramubwiraga ngo umugore wagira amagambo akaga kubyemera umunsi nyine umunsi umwe arambwira ati nangire kandi ndebe umugore wanjye uko ameze nyine umwicunge nyende koko kagira amagambo nk'uko abantu babivuga ubundi ndanye umunsi umwe nyine uwo mupasiteri arirwa arwaye umugore we nyine amwitaho ukuntu ubundi umugore we arasohoka nyine agiye nko ajya kumutekera umupasiteri aritse amaguru noneho umugore baragaruka ngo ubaye iki mugabo wanjye ngo ndutse ibishwi bitatu ngo mbaye idirishya rye rifunguye ngo biragurutse birigendera ngo ibishwi bitatu ngo yimye ariko ntuzagire umuntu ubibwira ngo ni ibanga ariko umupasiteri amubwira ngo yimye ibanga ryawe nzaribika umugore noneho se hashize iminsi agiye gutira ikibiti ku mupasiteri mugenzi we nyine ku mugore abwira umugore wawe ngo kamubwire rero ibintu ngo se umugabo wanjye yarutse ibishwi bitandatu ngo ariko ni ibanga ngo ni ibanga nyine ubigira ibanga ngo nanjye yarambwiye ngo mubikire iryo banga ngo ariko nawe nari kubikije ngo ni ibanga ibishwi bitatu wahise ugira bitandatu ibishwi bitandatu umugore w'uwo mupasiteri nawe agiye kubibwira umugabo we nimugoroba atashye ngo ariko ngo umugabo mwiza ngo uzi yuko nk'uwo mupasiteri wari ahirya ngo yarutse ibishwi cumi na bibiri ngo ni umugore we wabirindiye mwumvishije ngo utagira ibwami kabeshwa byinshi ngo nahise yongera nawe arongeye ngo ni umugore we wabimbwiye ngo ariko ntibanga ngomba igira ibanga nawe umugabo we ntibanga yamubikije ngo ubwo nawe ntibanga mubikije ntuzabivuge ngo yibika birarambye uwo mupasiteri nawe ajya kubibwira umupasiteri mugenzi we ngo uzi ko kanaka yarutse ibishwi ngo cumi na bibiri ngo yarutse ibishwi cumi na bibiri byose ngo biraguruka birigendera ubwo bwiye se amadayimoni ngo reka tuzajye kumusengera uzumye rero barifata bajya kumusengera bagezeyo nyine abasaba imbabazi nyine ababa ati nyine abantu barambwiraga ngo umugore wanjye agira amagambo sinzemere nyine nendi kugira umusuzume ndebe koko niba agira amagambo cyangwa atayagira abagore pasiteri nyine asaba imbabazi n'umugore we nyine asaba imbabazi mbese ni uko byagenze mba cyane wowe ufashe izihe ngamba nyine ngewe akanwa kanjye ariko nubwo nyine ari kanini ndi umugore nawe kameze nk'ak'abagore nahera kaje atari wowe ndabayobe wese uwo ntazi sinzi nyine babarire abagore mugira amagambo se mugira amagambo wowe uri igice wa kintu uwo nawe ndi umugore uri igice ndi umwana uri umwana koko ejo sura buri iki ngaba ndi umugabo ntibikize ubwo muri kurya amasaka ntibiki amasaka abantu bikarengiza arabizi wikeje n'akarengiza wa kintu karenge twebwe dufite ibiryo wahagaze aho kuvuga ngo ubeho inzara yarakwishe turi kurya ubuki ubuki si ubwo iyo ni imiti iba muri guhakura ni ubuki bwoherezwa n'imana mbese ubundi bwo bwoherezwa na satani babyita ibiki mu nsobanurire neza ibyo bintu babyita ibiki mbese nturi kubirya neza ko mbona nta masaka ariho ntabwo byaza amasaka byarajemo ubuki ntabwo byakunze ubwo se n'ubuki bwaheye bw'amasaka iyo bijeho birebire abapfuye niyo ukirekeye cyanduza ndetse bigahinduka umweru byitwa ibiki nyine ibigombyi ibyo nibyo bigombyi bavuga se none se ko mva biba byarapfuye ni gute muri kubirya byarapfuye mbese kuki murya ibiryo ibintu byapfuye ni uko biba ari ibyaba bimwe mu masaka byica amasaka na ubwo murimo muravura